Oya, si ibyo, ahubwo maze iminsi mpindurwa buri kanya, ndetse ndabikeka amababa. Kandi wasanga ari malariya ishaka kugusagarira. Oya, nsigaye ngira iseseme bidasanzwe, n'ibiribwa bimwe na bimwe numva ntakibishaka. Yo, niyo ntiwirirwe ubaza. Hano Muhima n'ubundi iraheze kubera imibu myinshi yihisha muri kiriya gishanga. Niyo rwose rero. Ndimutse nyine. Waje kunsezeraho se? Ugiye gucumbika heza noneho? Muri uyu Muhima hano ndetse. Hano rero uribeshya. Hano. Wa mukobwa we, kandi awutetse nabi. Erega shenge, imitwe y'ubu ntigishya, yabaye amasarabwayi. Nakubana nanjye. Igihe tutabanye ni ryari? Kwashe, genda mvera ahangaha, hato na fiancé wanjye atagusanga akibaza ukuntu nduvugana Kibyimba nawe. kimeneke. Wanze gusohoka kore? Ndanze. Uranze? Ndanze nyine. Uranze? Ndanze pe, simva hano. Mwiriwe, mwiriweho. Injira. Mwiriwe neza. Yego, makuru ki? Ni meza. Kaze neza, urisanga. Icara se. Urakoze. Siko nari ntangiye kwiheba ngira ngo ntukije. Uyu mugoroba noneho turafurahira muri Panafurika, nta yindi gahunda. Nyamara ibyo uvuga byose genda uva nta ntege mfite, sinzi uko numva ameze. Wazize iki se? Wariraye se? Wari kumwe nande? Si ukurirara, ni ibindi. Ibindi biki? Yewe, ndumva nabuze aho mbihera. Humura yewe, niba niko se arimbwire. Oya, si ibyo, ahubwo maze iminsi mpindurwa buri kanya, ndetse ndabikeka amababa. Kandi wasanga ari malariya ishaka kugusagarira. Oya, nsigaye ngira iseseme bidasanzwe, n'ibiribwa bimwe na bimwe numva ntakibishaka. Yo, niyo ntiwirirwe ubaza. Hano Muhima n'ubundi iraheze kubera imibu myinshi yihisha muri kiriya gishanga. Niyo rwose. Yewe, ntabwo ari malariya. Oya, niyo. Dore nk'ubu sinshobora kwihanganira umwuka w'ibijumba bitetse, ahubwo numva nabihekenya bibisi. Ya, tabara wowe kanyabwa we, tabara, niyo. Ahubwo jya kwifatisha amaraso, naho ubundi Ntabwo ari yakurenza. byo yewe. Niyo. Ntabwo ari byo rero. Kandi Urabyirengagiza kandi bikureba. Bitandeba se? Oh, ubu se upfuye ntibyambabaza? Oya Seruge, wawe wikomeza kumpata malariya kandi indwara ndwaye ari wowe wayinteye. Ibimenyetso mfite ni iby'umuntu utwite, nanjye ndabyiyumvamo. Gusa ushaka kuvuga ko Ko wanteye inda. Ahubwo gira vuba unkize amenyo y'abasetsi. Ese nijoro batinye kumbwira? Si kukurongora uvuga? Ijoro nsanzwe mbyiteze, nta kibazo biteye da. Oh. Hanyuma se tuzabitunganya ryari ko bitangiye kunkomerana? Vuba aha rwose. Reka ahubwo twisohokere, iyo tuzaba tubisubiramo. Aha nzaba ndora n'umwana w'umunyarwanda. Oya, bibe byihoreye, ngwino twigendere, bizabyikora. Injira. Wiriwe Seruge. Wiriwe ukore? Yego. Yewe, waba ukereye. Ariko se ko witwara igikapu kinini nk'usuhutse, wibagiwe ko turi burare ijoro rimwe gusa? Kandi navuze ko aribyo uzaza kukunyuraho, sinzi impamvu ushyuhaguje. Cyakora ntacyo bitwaye ubwo uje, reka ngire vuba nitunganye tugende. Rekera aho, nta yandi magambo yawe nkeneye. Gusuhuka ndasuhutse bwo kuko nimutse nyine. Urimutse rero? Ndimutse nyine. Waje kunsezeraho se? Ugiye gucumbika heza noneho? Muri uyu Muhima hano ndetse. Ngo hano? Hano. Yo, yewe, nta mahirwe ufite. Inzu yari isigaye muri urupangu bareba irishye, ahubwo bazatangira kuyibamwo ejo, keretse rero niba hari uwacunze uza kwimuka muri iri joro, nawe uri ntakajya umwana wa mama. Reka gukomeza guca ruhinga nyuma. Ubu se nshinyitse ari uguseka? Biteze kandi kugeza ubu sinkumva. Icyo utumva ni iki? Ko naje nje ararararararara koko, ngo umusonga wundi ntukubuza gusinzira, maze ukomeze kunkina ku mubyimba, umbeshye ngo ugiye kumvana mu isoni, naho ufite fiancé ndetse wanakoye. Seruge, nayimutanzemo, ntushaka uhansinda. Uje kwirongeza rero ku ngufu cyangwa urashaka kundya imvando? Erega ni igitangaza yewe, nushaka kumfata ndakizwa n'amaguru, ahubwo warose nabi ye. Kandi ngorose nabi burinda buke. Mbega, ariko ngo nta ntore yigaye umudiho, nduzi ko ntavuga ngo nta nkumi yigaye itako, kuko ryo mbona urirusha n'ikimasa. Ubwo se ugiye no kuntuka? Ubwo kuri se umukuru uje ngo ashaka kubana nanjye? Igihe tutabanye ni ryari? Kwashe, genda mvira ahangaha, hato na fiancé wanjye atagusanga akibaza ukuntu nduvugana nawe. Ni ukuvuze, Serugi? Nuko mvuze. Ni ukuvuze. Nuko mvuze. Ntaho ngiye, ukora icyo ushaka. Ngo iki? Ntawe Ntaho ugiye? ngiye. Ntawe ugiye? Ntaho ngiye. Kandi we nk'uko sheje ikeye hati baba nawe, nkugira inama wataha bitaraba nabi. Simva hano rero, uribeshya. Wa mukobwa we, kandi awutetse nabi. Erega shenge, imitwe y'ubu ntigishya yabaye amasarabwayi. Reka ahubwo n'ibintu byanjye mbishyire mu cyumba, maze ndebe uko ukinkuramo. Yambaye nka surwumwe. Eh, erega umukobwa yigize ishyano. Ubuhemu bwanyu turaburambiwe di. Waramparaye umpaga hari, none uramparutswe ushaka kumpa agahini. Sinsohoka ye, sinsohoka, ikibyimbye kimeneke. Wanze gusohoka kore? Ndanze. Uranze? Ndanze nyine. Uranze? Ndanze pe, simva hano. Reka mwihorere nigendere. Nizeye ko nzagaruka ngasanga waribwiye waratashye, cyangwa se warapfuye n'ubundi ngo nyamwanga nkumva ntihanze no kubona. Shyu. Mwihorere. Buriya rero yagira ngo antere ubwoba mpite ntaha. Ah, aribeshya, kugeza ubu ubwoba nabushise. Aho gupfa none napfa ejo. Nzamutegereza agashyiga izamushyigura, ngo azasanga narapfuye. Ah, nzira iki? Abasore bose rero iyo bigenze bityo bihutira kubwira umuboyi ngo ntazateke, ngo maze umukobwa azicwe n'inzara. Ah, muri abo si ndimo. Igikapu cyanjye cyuzuye ibizantunga icyumweru cyose ndetse na bibiri. Nzahera kuri iyi mineke, nkurikizeho iyi migati n'ibi bikombe by'amasamaki. Hagati aho n'izi avoka zizaba zishya. Abandi basore ngo bakoresha ingufu maze umukobwa agasohoka ku gahato. Yewe, Serugendo we yabyibwiye, asanzwe azi ko murusha ibigango, ko namugaragura azanye iby'imbaraga. Ya, yewe, ndabibonye koko abasore ni abahemu babi, ni agato utacira. Cyakora nizeye ko atazatinda kungarukira. Buriya n'ubundi ni uko namutunguye atarabitekerezaho neza.